kwinjire mu rurembo utari wacu ana bikiwani ato atega no kirigus ekirigus sindire ekirigus kine kuterare ibiri yabango gututurikana ko mu maso yacu boko bizabesha umutima uva mu ijuru bakira ngo ntabwo tuzi icyo twaje gukora nta muntu usigana yageze mu murima we aho barashishikana ngwisi ndakwishura kugira mu mahina yawe twarasigiwe isigaye muhereza imana icura muhaguke neza kigere kwamamaza turashimira Imana yabanye natwe, shimira Imana yabanye nanjye maze imyaka 10 ngishijwe, shimira Imana yibana nanjye bigoye biruhije, ndayishimira ko ndi mu buntu bwayo Imana ihimbaza. Hanyuma ku itariki 26 z'ukwa 10 Imana yabigejeje neza, yaranegewe ko kumenya ko ndi umusore, irareba iritegereza bangose sigomba ko ngomba kuba umusore nawushyiraho iherezo. Irangije ndende mu gufasha ukuriye Imana ihimbaza. Ubukwe bwacu twabonye imbaraga z'Imana, ategura ubukwe, uwo munsi imvura yirirwa umuntu ati seza amaseni ko mbona imvura yirirwa ubu waba warasetse neza cyangwa satani yagushaka. Kandi ndavuga ati tuzi umutima ntabwo satani ajya atanga imvura burya mu mugisha uva ku Mana. Turashimira Imana rero ko yitambuye ikagaragara, navuga ko yasatuye inyanja nk'uko yasatuye inyanja bise bakambuka, ariko nanjye yakabije imvura. Ubukwe burakoreka mu izina rya Yesu, umufashe tuyihereze icyubahiro, tukamereze na madamu ashima Imana. Haleluya. Shima Imana dukoreye ubukwe, shima Imana ko iri mu buntu bwayo. Ikindi shima Imana ntabwo navukiye muri uyu mujyi, kugeramo nabwiye Imana ngo ntudigiramo ukandindira ubuhamya kuko nari nzejejwe nkahagarara imbere y'iteraniro ukankorera ubukwe nkabona ubukwe bwera nkiyanduze cyangwa se iwacu nandiye sinagushima. Shima Imana ko ibyo bintu byose yabikoze n'ingenzi. ubwo rero yarazaga muri iri torero waraho yajyaga akora ibintu baramwiruka batemera tugwere cyamumenye rero uri kubona mwihangane nuko yabaye kandi koko ubu ni bwo buzima. Haleluya. Rero mu buzima yambeye buri wese ahabwa ukwe. Imana yabicyubahiro. Duhaye ikaze abantu tumaze kwakirana mwibwe mwikaze mu izina rya Yesu. Ntabyo byariko turi kumwe na Pasiteri David, inshuti yacu n'iyegere hino basuhuze.